я обязательно приместными покрытие, я и мысль пришла родить мешок, и там взятки, как бы, когда бы мы кому сделали, там взятки, поломо, там, конечно, я не могу. Ему стрелю, мы там другим дикони, я теперь ты кому, ему тоже пугали. Да, я мы все будем сура, у мама, вот это не мучом. А ты на кого мыта? Мучоманты. Мучоманты. Не мучоманты. Cyangwa uratuburiye oya si nabo gutuburiye nibyo nabo tuje gusubira uyu munsi niba tuje kugenda agiye kwigisha ukuntu bashaka gukora bino bintu atubwire nabo uko yabitangiye kuko njye ntabwo nsanzwe mbona abagore bakora kano kazi simbizi ubundi se hari abandi bawuzi nanjye nta bandi nzi ni wowe wiyizi wenyine ni njye mu rwanda mucomante uhari wenyine oya si ni ukuri ariko njye nta wundi ndabona nanjye ntawe nzi iba bitubwire muri comment nimba bahari ariko njyewe ninjye wiyize mu Rwanda rwose nitwa uhawe na Maria Odie aka Mucomante nyawe aka Mucomante nyawe Mucomante nyawe nije tukashimarya ni bibi yego karame uratubwiye ngo niwe wenyine ukora bino mu Rwanda kubera iki wabikoze kandi uri igitekerezo cyo kubikora n'ubusanzwe njyewe nkunda imirimo yitwa iy'abagabo ariko impamvu yatumye nyikora nari mfite supermarket irahomba muri covid noneho rero mbona kwicara mu rugo ntago ari byo bimbereye kandi mfite amaboko mfite ubwenge mfite n'ibitekerezo ubwo rero ndavuga nti reka nkore n'ibi ngibi deko hari aho byazangiza nuko nabitekereje mba ndabitangiye ndagenda ngura imbabura ndagenda mbaza inyama uko zigura ndagenda nshaka umuntu unyigisha aranyigisha ndaza rero nyishyira hano ndatangira ndacoma iyo twumvise gucoma narwo tumenya ubundi umurimo wo gucoma utangira gute wamugana ni ukuyotsa nanjye niko mbizi siko gucoma ari ukotsa inyama nta kindi mbiziho nanjye ubwo ngo byari ukuntu wowe watangiye n'ukuntu winjiye muri uyu mwuga yego umaze n'igihe kingana gute natangiye muri covid gitangira ni nk'umwaka umwe n'igice urabona bivamo biragenda biza ikintu cya mbere ni ugukunda ibyo dukora no kwigirira icyizere kuza ko bizaza ndabyizeye kuza ko bizaza urabona ari umurimo se ushobora kuzakomeza ugakora cyangwa ubonye amafaranga menshi wo gusubira muri supermarket mbonye amafaranga menshi nasubira muri supermarket ariko n'ibi ngibi ntabwo nabireka nabifatanya ubura n'ugiye kutwigisha ko turi mu kiganiro cyo guteka yego kandi dukeneye natwe kwiga kumenya gukora bino bintu yego wamenye ko usanga hari umuntu ugiye kubyigira ahangaha uyu munsi uburyo nawe ibaze nawe ugiye kubona ukabona hari nk'abagore nk'abangahe basigaye bakora kano kazi bari basigaye wenda bajyaga birirwa basaba amafaranga birirwa bicaye mu rugo yego ugasanga uramukinguye ntibyaba ari ibintu bishimishije cyane rwose tubwire rero inyama zitangira ari inyama nyine izi ngizi zitwa iz'ibiti zitwa ibiti yego twotsa byinshi bitandukanye ariko ibindi tubyotsa par commande ntabwo dushobora kotsa inkoko ngo tuyishyiraho cyangwa ifi tubyotsa cyangwa inkwavu ibyo byose tuzi kubikora ariko byo tubyotsa ariko umuntu aduhamagaye akaduha commande uyu munsi rero twokeje inyama y'igiti inyama ukuntu bitangira bimeze zitangira ari inyama nyine zisanzwe ziba ari inyama z'inka izi z'ibiti tukazizana tukazitunganya tukazikata tukazishyira kuri bino biti gutya ari mbisi ni kuzikata bisanzwe ariko bisaba ubuhanga ntabwo ari ugupfa gukata ngo ushyire ku giti uko wiboneye bisaba nyine abantu babyize nkatwe nyine urabyumva ubundi wakagombye kuba wayitweretse ukuntu kuyikata nicyo kibazo ubutanza tuzazitangirana noneho tuzihishe twanazitangiranye byose mbibereke hanyuma tumaze kuzikata neza turaza tukazishyira hano hari ibyo tubanza gukora nyine ni ibanga ry'akazi ariko nta bidasanzwe
kwarangiza kubishyiraho n'ibyo bibanza gukora none se turabiza kubimenya gute hari ibintu muri bakuzi ibyo bintu turazifata nyine tukanza tukazitunganya twazi kase tukazishyira ahantu hamwe tugashyiramo uturungo twinshi zikiri mbisi tukavangavanga kugira ngo umuhumuro wazo uze kurushaho kwiyongera ntabwo zahumuzwa n'ibi turi gushyiraho gusa hari utundi tubanza tugashyiramo tukavangavanga twazikataguye noneho tukazishyira ku biti byamaze kujyamo utwo tuntu ni ibirungo ni tungurusumu ni indimu kugira ngo zoroheze gukomera ni twa magi kugira ngo kongera uburyohe n'utwo ngutwo mbese n'utwa turungo twaturungo n'utwo batatubwiye umenye ko ari twa turungo twose dushyira mu nyama ukadushyira mu nzanyama kugira ngo zirusheho guhumura zirusheho koroha zirusheho no kuryoha yego ni ukuzimarina ndumva nawe ubizi ahubwo okay ni ukuzimarina noneho byose twabirangiza tukazishyira ku biti tukabishyira hano nuko tugatangira tukotsa nyine buhoro buhoro turiya ko zidashirira turiya ko hatajyaho ivumbi gutyo nose muri numbabura ngiye n'ubwa mbere ndibonye umunsi ko dukubajije ntabwo narinzi ko munsi haba harimo amakara munsi haba harimo amakara ubwo rero niyo mpamvu biba bisaba kwitonda cyane kuko hari igihe ashobora kuzamuka umuriro ukabamo mwinshi ugasanga zirababutse kandi atari ko twabigambiriye kuko icyo gihe zishya nabi urabona nk'ubu umuriro ubaye mwinshi bisaba rero kuwugabanya kugira ngo zize gushya neza zitirukanka cyane cyangwa zitababutse gushyira mu tuzi duke ariko nanone ku buryo utari buzimye ya makara yego none se muri uku kotsa kuva nagera ahangaha ndabonye urimo usiga ni ukuvuga ntabwo usitopa ukomeza usiga kugira ngo uziteho cyane nyine urasiga ugahindura ureba ahatangiye guhindura ibara ahahiye se kugira ngo bitaza gushirira kuko utabihinduye reba nk'iyi ngiyi nk'iyo urabona hano hahindutse ariko munsi haracyari umutuku ubwo rero hano niho hakeneye gushya guhita urebesha hasi kugira ngo wa muriro uzamukiremo ndi gusigaho tuturungo utu ni katungurusumu kavanze n'igitunguru nanone bituma birushaho guhumura cyane mba nabirapye byonyine nkabisigaho ubu zigeze aha nshobora gufata n'akadimu nkasigaho mu gihe cya gihe mu kumarina ntabikoze ariko kubera mu kumarina mba nabikoze zirahumura cyane rwose ahubwo ubwo bahita ba amakomande abantu bihutire kumpa komande kuko tuzibageza aho bari derivari irakorwa aho umuntu aherereye hose mu gihugu aho umuntu aherereye wenda oke mu ntara ariko yakoze umuntu uri nk'icyago bashobora kuba bati oya kereka uwadutumiye tukajya kumukorera kereka adutumiye wenda tukajya kumukorera ko ni kure ariko nko muri kigali cyane hari n'abo dufite bajya baduhamagara bamaze kubimenya bavuga bati inyama yokejwe n'umugore niyo turye ubwo rero bakaduhamagara tukaboherereza biroroshye bibageraho bigishyushye bihumura mwa bantu mwe sinabona uko mbibabwira yego hariho n'abantu bavuga bati inyama zokejwe n'umumama turazishaka muba arizo mutuzanira ntekereza ko impamvu baba babishaka ni igitangaza kubona umumama wotse icya kabiri abamama tugira isuku yizewe ijana ku ijana nanjye nyiyiziho ubwo rero ni ukuvuga ngo kandi ikindi cya gatatu nkeka ni uko n'ubundi bintu by'igikoni ni ibyacu rero urumva yuko tuba twizewe ijana ku ijana ni uko hariho abitinya wenda bakumva ntibabikora ariko izo ndumva ari zo mpamvu zituma badukunda
Ariko gashye nako kuko umunyu mubisi urabizi utera ibibazo nawo kandi iyo ngusiga gutya ubugenda winjiramo nta ntangaruka byateza ukanashya cyane turazihisha cyane ngiye mbyitaho mbiha umwanya munini uhagije nshobora kumara isaha yose ndimo kuzotsa izi ntarazikuraho yego kugira ngo bazirye bumva zihiye ziryoshye bazagaruke yego umukiriya wanjye mufata neza ku buryo yaje aravuga ati mwabantu ahari ahantu ntago nshaka kuhava ari hari umugore arotsa ku buryo nta handi nshobora kujya yego yego namugira inama yuko yakinjiramo nta kibazo kandi ntago nta kibazo yabigiramo wagira ikibazo wari we wese ashobora kumpamagara nkamusobanurira namufasha kuko nzi ko nanjye bidafite umumaro ntago naba mbirimo ubwo rero mugore uri mureba ukaba wumva uvuga uti nabiherashye uzampamagare rwose nzagufasha nzamufasha pe Number one, how gihenda? Yari nshya igura 180,000 ariko urabizi habaho n'ibintu bya okazio byakoze ushaka kuyibona hariho n'intoya z'amafaranga make 180,000 dutoya nyine ariko natwo dukora nk'izindi yatangira pe magana abiri ibye yatera imbabura ahantu rwose agatangira ni ukuri rwose ahubwo none se igiti kigura ngahe igiti kimwe ntago tugihenda tukigurisha 1,000 yego ntago tugihenda kandi reba nawe reba ko ntukingana ukuntu zihumura rero kuko ndababwira neza nimba ziryoshye ariko nziriye kubatuburira ukaza kubarangira ahantu mukaza tukazaseba ukazaseba ukazambwira ngo rose waraturangiye none twumvishe nta kigenda oke ndikubona hari ngo twaturetse gato ngo twarindira eh twaba turi reka turindire tuzihishe noneho twumva uko zimeze yego kandi ushaka kutubwira nta kibazo hindura gutya umuriro waba mwinshi tukagabanya komera mutuzi nawe dushyiremo duti ntacyo rekeraho ntaza kuyizimya none rekeraho tanze imirizo imbabo utanze imirizo imbabura mbabarira urekera tudatangira ubundi wishyashya hindura gusa utanze imirizo imbabura
tugeze ku mwanya wo gusiga ikirungo urabona byahiye byahinduye ibara ubwo turimo turasiga ikirungo nta kindi kiba gisigaye ikirungo cyagiye ikirungo kiba gikozwe na sorbatom cyangwa salisa bitewe n'ibyo umuntu akoresha harimo tungurusumu harimo za onja harimo magi mbese buri wese ashyiramo ibyo ashaka bitewe ibirungo byose by'inyama byemerewe hano kujyamo yego icyo ukunda ugishyiramo urabona byahinduye ibara byumutse zahiye bimeze neza rwose n'ikirayi nacyo nkagishyiraho ikirungo udashaka ikirungo nabwo singishyireho hari abantu baba hariho n'uza akambwira ati inyama ntukirireho ikirungo ntabwo nkunda ikirungo swate kwa muganga barambujije cyangwa numva ntagikunze gutyo gusa ngomba kuziriraho washyizeho umunyu gusa ubwo rero ibyo nabyo turabikora urabona ko zimeze neza iyo ukoze derivari abona ntajya kukubaza nabwo burushete iba ikiri igihumbi cyangwa yego iyo nkoze derivari burushete iba ikiri igihumbi ntabwo gihinduka ntabwo gihinduka n'umumotari oya umumotari we umumotari w'umuntu aramwishyurira birumvikana twe dukora serivisi yo kubimugeza vuba vuba bishyushye bimeze neza nk'uko abishaka ukuntu bigenda mfite aluminium ndazifata zimaze gushya nka gutya zimwe nkazisigaho ikirungo nkazifunga nyine zisize izindi sindi gishyireho nkazifunga zisize nazo zidasize ni uko bigenda rero aho bigeze biri tayari dushobora kubyarura tukarya abantu mushonje mwihangane turabakomeje rwose mugire ishyaka ryo guhamagara muze namwe muryeho ndebe urabona abantu bahitamo oke rero burushete ngenda sekeje uwariye mpera hano hasi sinzi guhera kuri hano hejuru ntibaze koko banza ubumvire kumva uko bimeze ukunda urusenda aratubwira tukarushyiraho utarukunda ntiturushyireho mbese banza urye neza wumve mbere zirahiye neza akarungo karinjiyemo kari kenshi kandi karinganiye akunyu ni gake cyangwa ni kenshi oke oke ntabwo dushyiramo mwinshi kugira ngo abataburya nabo bisangemo hari n'izo dushyiraho ka magi gusa bitewe n'uko umuntu abishaka pe ziraryoshye twubahe baratwica ariko bagire ishyaka ryo kuza kugira ngo nabo tubahe kandi ubu ngubu twabarangira ko ari hehe twabarangira hano ni ku kagari ka Niboye muri Kicukiro umurenge wa Kicukiro akarere ka Kicukiro akagari neza ugeze ku kagari ka Niboye uhita uhamagara iriya nimero nyine iyo muri buyibone ubundi twahita tukurangira ni hafi y'akagari rwose si kure yego ziraryoshye cyane ziroroshye njye nicyo nari mfite ubwoba cyane ubwo ni inyama zidahiye ubwo ziroroshye cyane zirimo akantu kuko katari kenshi kararinganiye nyine ariko kakagomba kuba kare uretse sinagusezerera wansezerera bona peti nkabona uko nirira neza ubundi ubona uko wirira neza rwose nta bintu byo kuvuga murabibona rero ibyo kurya biratunganye neza icyo nabasaba ni ukumbera umukiriya barangira aho dukorera ku kagari ka Niboye Kicukiro uhageze
n'uguhamagara iriya nimero tukatugeraho twakira n'urugwiro abatugana dukora ibintu byiza murakoze murakoze ni karibu.